Mama, muraho, muraho. Makuru yanyu? Banyita Yannick. Mama Prince yarambwiye ngo ngurebe nguhe amafaranga yawe ngo Wowe? Eh? Ntabwo uzi, umuzi mama Prince? Ntawe uzi? Kandi yarambwiye ngo nguhe amafaranga yawe. Akati aciyera. Yesu, uranzi? Ntabwo nkuzi, ariko we yarambwiye ngo nguze Mubaze amafaranga. neza, ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari wowe? Oya, ntabwo ari. Ntuzi, ni wowe yambwiye ngo niba ari ngo mama. Njye nitwa Afisa Mukandayisenga. Afisa, Ntabwo yego. muzi. Afisa niwe yarambwiye ngo Ntabwo muzi, ntabwo nafata amafaranga y'umuntu. Kandi yarambwiye ngo nyaguhereze. Oya, yamusubize wese, aranzi. Hari usumva ambwiye ngo amafaranga y'umuntu Oya, atazi. ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Ntabwo nafata amafaranga y'umuntu. Unyamusubize. Yamusubize, ntayo. Waretse basi ngwino mukwereke. Oya. Ah, umva nkubwire, umva, reka nkubwire. Yari prank. Ukantega amafaranga koko? Urumva natangiye mbikora kuva kare, ndeba nimba umuntu umpaye amafaranga ashobora kuyakira cyangwa ntayakire. Oya, ntabwo ari byiza. Eh? Ntabwo ari byiza. Ntabwo Ntabwo nayafata. Okay. Kereka abaye ari ikindi kindi we yayangeneye, ariko ntabwo nayafata atari amafaranga ngenewe. Okay, ntacyo rero, koko wari ubitsindiye. Nayo mvuze ni umuntu uri gutsinda nyine kino kizamini guhita amuhereza 5000. Nawe urakoze, Imana iguhe. Murakoze kandi kuba mutsinze. Murakoze. Ubwo mubwire ko sawa. Uriya mama nawe atsinda 5000, twagira ngo tubanze turebe nimba koko ari buyakira. Undi mutipe ni uko utabifashe, hari umutipe undiye bibiri byanjye cyari kitarabifata sha.